transfer ya twazisozagaho gusa wenda izo twasorezaho tutanazitinzemo cyane bwana Kwizigira ni nka Vuzinho umuzamu wa Cape Verde bivuga yuko ashobora kujya muri Inter Miami ya Messi. Byaba ari ibintu byiza cyane rwose nyuma yaho yiyongereye ku followers akurikirwa hafi na 20 miliyoni 20 n'izindi. Vuzinho rero ngo ashobora kwisanga muri Leta z'Ubumwe za Amerika akinira ikipe ya Inter Miami. Hanyuma indi transfer ivugwa ni ya Fran Garcia mu nzira zerekeza muri Real Betis avuye muri Real Madrid. Hanyuma Barcelona kandi nayo ikaba arimo kwifuza kongera gusinyisha Joao Cancelo kuri ruhande rumwe rw'ibumoso. Robin Amorim yasinye muri AC Milan. Uyu mugabo ngo arifuza kugumana Luka Modric muri AC Milan. Nabonye na Robin Amorim asaba imbabazi abafana ba Manchester United. yarasabye imbabazi Iberi abafana bakuzigira bamubabarire. Ngira ngo Ruben Amorim ntabwo yabaniye Manchester. Ati rwose mumbabarira ibyemezo nafataga bigayitse. Ati naje kubitekerezaho nyuma. Ati rero abafana ba Man U mumbabarire pe. Yabayeho Ruben Amorim ejo yerekanwe nk'umutoza wa AC Milan, akora n'ikiganiro n'itangazamakuru. Icyo abantu nyine bari bategereje nuko yi-exprime akavuga gutandukana na Manchester United. Yaramaze igihe kinini yaracecetse. Ejo nibwo yabonye umwanya wo kugira icyo bivuga, avuga ati hari ibyemezo nyine nagiye mfata bidafututse. Rimwe na rimwe uribuka ko yajyaga abwira abanyamakuru bo mu Bwongereza nk'umukristo gatolika ngo niyo papa yamusaba guhindura uburyo bw'imikino. Kandi nicyo abafana ba Man bifuza. Aho Man yabereye defense atruwa ntigeze iba muri Man. Uburyo bwawe bwo gukina igipira kidefana ntibyize bibaho. Urakinisha abakinnyi system batumva, kandi na squad ufite ntabwo ifite potentialite zo gukina iyo game. Wahinduye ukajyana nibi ati byo simyumva, ati niyo papa yabisa sinabihindura. Nije ari ikibazo gikomeye cyane kuri Ruben Amorim. Rero ejo yavuze ko muri AC Milan arafite plan yo kugira ngo ayifashe gukomeza ku ikipe nziza mu Butaliyani. Ikindi kintu gikomeye cyane yatangaje nuko Luka Modric yari yarasinywe amasezerano y'umwaka umwe muri AC Milan, yifuza kumugumana. Yaravuze ko yamaze kuvugana na kampu ye, ndetse ngo ubwe azajya kwishakira Luka Modric abaganire face to face, amukonvenke yuko yamugumana byibuza undi mwaka, kuko ngo amubona nk'inkingi ya mwamba mu ikipe ya AC Milan. ubwo rero hagiye mu ikipe igoye kuko AC Milan yagize umwaka mubi w'imikino. Imaze n'iminsi rwose itwara neza. Inter de Milan itwara ibikombe. Ntekereza ko icyabamuzaniye rero bagiye kureba niba byibura uko yari yitwaye muri Sporting Club de Portugal niho aheruka kugira ibihe byiza, kuko muri Man ntibyamukundiye. Barebe niba kuko wenda Man byaramugoye no guhindura uburyo bw'imikino, ariko se aracyari wa mutoza mwiza wafashe Sporting Club de Portugal gutwara igikombe cya championnat, wafashije ba Victor Gyökeres kongera kugaruka ku ruhando rwiza, agiye afasha bamwe mu bakinnyi, nafashije rwose kugaragaza urwego rwa Sporting. Ubwo urebye abasaza asanzemo n'ubundi cyangwa se abakinnyi asanze muri AC Milan, biramusaba kongera kubaka, nubwo wenda agiye kongera gusinyisha ba Modric, ariko akazana abandi bakinnyi mu by'ukuri andi maraso mashya. Nicyo bamuzaniye kugira ngo barebe ko bava ahantu habi bari. Ruben Amorim ubwo AC Milan byanze bikunze igiye gukina system ya batatu inyuma, abakinnyi bane hagati na babiri imbere, kuko nibyo kina nyine Ruben Amorim. Urumva ntajya bihindura. Ubwo byanze bikunze AC Milan izakina batatu inyuma. Wenda gukoresha aba wing backs ariko se ba Modric bizavamo imyaka bagezemo, kira system isaba umwuka, isaba n'abakinnyi bakiri bato kabisa mu myaka bagifite imbaraga. Ariko ikintu gikomeye cyane muri izi transfer zose, transfer ikomeye cyane abakunzi ba Man batishimiye ni ukuvuga ngo Andre Santos aje muri Man kandi bagiye kumutanga miliyoni 50. Baravuga ngo habaye ikintu ngo cyo kwishyurana uwo bita Garnacho. Maria Chelsea Garnacho none Chelsea nayaye Mario Andre Santos. Sinzi imbere cyo wabivugaho, ariko Andre Santos urumva ntiyanahamagawe mu ikipe y'igihugu ya Brazil. Urabizi ko umutoza Ancelotti yafashe umwanzuro wo kumusiga. Ntabwo ari abo umukinnyi ubanzamo muri mediane ya Chelsea,
kuko iyo harimo abakinnyi batatu Enzo Fernandez na Caicedo wenda bakabashyira kuri pame imbere yabo ko ntabwo akina nka nimero 10 kuva gatandatu akinaho ntabwo akina na Caicedo wajya no kumuna ntihakina na Enzo ni umukinnyi w'umusimbura ubwo rero urumva maniyo gutakaza Casemiro bakazana Andre Santos utarahamagawe mu kipe y'Igihugu ya Brazil kandi bahamagaye Casemiro ugiye ntabwo ntekereza ko bamusimbuje neza wenda bashaka kumuzana nk'umuswad player cyangwa se nk'umukinnyi uzajya ufasha kuba ikipe wenda ifite abandi bakinnyi banasimbura bakazashaka kuri nimero 6 uzaba mwiza gufatanya n'ubundi nabona basore ba Kobe Mainoo ariko ntabwo wasimbuza Casemiro Andre Santos ko ntabwo aragera ku rwego n'ubundi mani ikineho nimero 6 ikeneye kuko ni umwanya ugoye cyane muri maniyo ubwo rero Santos namusaje muri maniyo ntekereza ko yaba ari umukinnyi w'umusimbura ntabwo yabaje kwitabanzamo yego hanyuma reka twakire umutumirwa wacu mu rubuga rw'imikino akaba yitwa Nsabimana Eric Zidane akinira ikipe ya Police FC ndetse akaba anayibereye kapiteni. Zidane ikaze mu rubuga rw'imikino. Akoze ni amahoro. Zidane si wowe bwa mbere ukanagiye muri radiyo ra mbanza ari ubwa mbere yari yigere kuri televiziyo ngo wari umenyereye amashusho. njye nkunda amashusho naha ngaho yariho navukiye mu mashusho naha ngaho yariho nta n'ishusho ariya Zidane iwabo uri hano Kacyiru hano hanze hano biri kumera se uje n'amaguru ateye Nyamirambo umukecuru ateye Nyamirambo ati ndaje wize kuri primaire nahize umwaka umwe njye kuri ya yindi yo kubasaliziyana yo kubasaliziyana ariko Zidane njye najyaga mubona buriya Kicukiro mbere nari nzi ko buriya mu rugo ari Kicukiro akada ndabona Kicukiro uzamutse n'amaguru uvuye centre ugiye Nyanza aya umutima ariko urumva ubanza no kwakinaga muri Seke umutima wa Kigali ni hano ariko Seke yaba abavandimwe ari ikomeye yabura Zidane mumenye muri Seke akina gatandatu yakinaga abantu 6 ndabibukamo bande mu gakirana muri Seke Hamidu Bahiritiye Shadadi ba Salomo Soteri Ibra cyane ba Ibra yari komeye urumva nka Shadadi niwo mwakinaga muri Mediane twe twatwaraga ibikombe byose by'utudemi bari bakina n'akademi ka PL bikaba ari intambara na Ferwafa zo twazitsindaga Zidane tudatinze tuganire muri rusange duhere mu ikipe ya Police FC umwaka w'imikino sezo 2025-2026 yabagendekeye gute? yagenze nabi kubera iki? kubera expectation twari dufite n'ingamba twari dufite z'igikombe kandi n'ukuntu twari turi kwitwara neza murari kuri njyewe mbona twaragize sheke. ubona nyine impamvu zabiteye kugira ngo mutagira ku ntego mwari mwihaye ari izi impamvu rero mbona ari twebwe abakinnyi kuko ukuntu twatangiye byageze hagati bamwe abo twagenderagaho basubira hasi nyega ko cyabiteye ari imyitwarire yo hanze y'ikibuga nicyo kintu mbona cyadugaye ku kibuga kandi iyo abakinnyi mugenderaho ari batanu ukabona basubiye inyuma biragorana n'iburayi mujya muyibona so nyega ko ikintu cyabiteye ari icyo ngicyo. abakinnyi hanze y'ikibuga bitwaye nabi nyine kwitwara nabi mvuga nyine kuba urwego rwawe rujya hasi ko wari umeze 100% ukaba atari umeze ukabona byaraterwaga n'iki se kugira ngo urwego rujye hasi nyine niyo myitwarire mvuga yo hanze y'ikibuga off the pitch niyo nashatse kugarukaho iyo myitwarire niba nta kibazo ni iyihe twara nabi hanze y'umukinnyi ugasanga nyine agiye mu bintu bituma akazi ke gapfa performance ijya hasi urugero ntabwo natanga ariko namwe muba mubizi nuvuga umukinnyi kutaruhuka neza kutaruhuka neza kutaha agaciro akazi kutitabira akazi ku gihe n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Zidane wavuze ngo uruwo Kacyiru sibyo si umunyarwanda abanyarwanda bari bacaga umugani ngo kugira ngo ukiri indwara urayira sibyo kwizego cyane ibintu rero muri 2026 ibitari ngombwa cyane ntabwo bihisha kwitwara hanze nabi hanze y'ikibuga ni kwinshi sinavuze ngo uvuge ngo runaka cyangwa Zidane yitwaye nabi ndagenda mbo musambanyi mbo musini ariko se kwitwara hanze y'ikibuga sinavuze ngo uvuge n'umukino ni izi ingero ni izi
ingero bwa nk'umukinnyi yameze neza ari 100%, hatanga umusaruro mwiza mu kibuga. So rero hanze y'ikibuga yagiye wenda tuvuge ibintu bishobora gutuma performance ijya hasi ni byinshi. Ushobora nko kugenda kunywa inzoga ugataha bukeye, kandi buriya utaha bukeye uraharurebesha amaso, kandi turi abantu twese uraruha. Iyo ubikoze rimwe kabiri gatatu icyumweru gikurikiranye deje umubiri urananirwa, ariko we muri wowe uba wumva umeze neza tunari. Ariko mu by'ukuri iyo umuntu ari inshuti yawe agomba kukuganiriza. Njye nkabo naganirizaga nyine n'abashuti banjye nkabwira ibintu turi gukora ntabwo ari byiza, kandi ubona ko birakwangiza, biratwangiriza, birangiza akazi muri rusange, akazi k'ikipe, n'ababosi babibona nabi. Kandi wowe ntuzakora ikintu umubosi akubone nabi, kugira ngo umubosi akubone nabi wowe uzirebe. Ikintu gituma, ikintu gishobora ruva, ikintu cyakubuza akazi, kandi uzi ko akazi mu Rwanda karahenze kugira ngo ukabone cyane, kandi ugifitiye ubushobozi bwo kukireka, wakireka icyo kintu uzakireka. ubu none ahangaha tuvuge ngo kuba Police FC itaratwaye igikombe cy'amahoro cyangwa icya shampiyona byatewe n'abakinnyi bamwe muri polisi bitwaye nabi hanze y'ikibuga, barasinda cyangwa bajya mu busambanyi. Performance yabijya hasi. Icyo nagira ngo tujyanane n'icyo ngicyo Ruvuya. Zidane amahirwe tugira, umaze igihe kinini mu ikipe ya polisi, uri kapitene wa polisi. Ngira ngo mbere kubera ko ari wowe uba ushinzwe abakinnyi bagenzi bawe, uba umeze nka animateri, ubundi buryo ni ukubafasha ibyo washoboraga gukora byo kubagira inama aribagire. Ariko noneho ubuyobozi bwa polisi football club ubwo waba warabuhaye ishusho y'uko abakinnyi bagenzi bawe bahagaze, kugira ngo uyu munsi noneho niba mugiye no kubaka Police FC y'uyu mwaka, nabyo bazabigenderaho mu kureba no muri ibyo bintu bya discipline mu kuzana abakinnyi mu ikipe ya polisi. Urakoze. Ni nayo mpamvu nabo bafashe icyemezo barahindura, bazana n'abandi bakinnyi. So nubwo nabo barabibonye, raporo nabo yabagezeho, kandi yango namwe murabizi wa nabo raporo yabagezeho. Ntabwo tubizi oya murabizi tubizi gute bango nabo raporo yabagezeho, byabageragaho, arabo bumvaga barayo maboko atarayabo, sibyo? So izo zose ni raporo, kandi nawe yiri umuyobozi ugomba gufata icyemezo, kandi n'abagabo bafata icyemezo, kandi bafite igitsuri. Sasa rero nk'umukinnyi nawe iyo ubona ukoze ikintu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu, ntabwo biba bikwangiriza. Biragoye kugira ngo mu Rwanda upfe kubona akazi. Ni urugero wenda gashobora kuguhemba tuvuge 500,000. Njye mbona abantu benshi bize b'inshuti zanjye akazi byagoranye, nuyabona kubwira ati niyo nabona ka 200 nagakora. Ahubwo twe usanga akenshi dukina n'akazi kandi keza, njya mvuga akazi kacu ari keza, ni keza cyane. aho mvuga ko ari keza, dukora amasaha 18 mu cyumweru. 18 mu cyumweru. Ubwo nta abandi dukora 40. ubwo nta buri munsi. Ayo masaha niyo yaba ari match ntiyarenza amasaha abiri. Ayo masaha birakunaniye mu by'ukuri, nawe uri gushaka wagoranye. None se nibyo uravuga ngo ndabireba muri groupe y'abakinnyi, kuko uri umukinnyi niho hambere ubanza kureba. Niki utekereza cyaba cyaratumye na staff hino? Kuko team manager yarahindutse, umutoza mukuru baramwirukanye, batandukanye nawe. Niki utekereza cyatumye wenda bafatana n'icyemezo cyo guhindura na staff technique? Yeka ko ku cyemezo cya staff technique yo kuri koca, yeka ko ari gahunda y'ubuyobozi bafashe umwanzuro wenda bakurikije umusaruro w'ikipe n'ibyo wenda bari bumvikanye mu makontara yabo. Ibyo simbizi sinanabijyamo, umwanzuro ari uwabo. Icyo ndeba ni ku giti cyanjye no ku bakinnyi muri rusange. Ariko urumva ibyo bindi ni hapari y'ubuyobozi, bo bafite ibyo bumvikanye na koca, wenda babona batarabihujeho gufata umwanzuro. Ariko zidangiye ubwo uri nabijyanirana, umaze igihe muri polisi, na mbere yuko ijyamo n'ikipe woga gukurikira, ubona biterwa n'iki ko polisi buri gihe yose zigiye gutangira tureba amazina y'abakinnyi bahaguzwe, tukareba uburyo polisi yiteguye, tukavuga tuti byanze bikunze polisi none irakijyanye, none umwaka irakijyanye, ugasanga biranze ubanga byo gusobanura ni iby'iyi sezo
ariko ntabwo ari iby'igisezo gusa kuko no mu myaka yabanje niko byabaga bimeze ubona nyine muri polisi haburamo iki kugira ngo n'ubu ngubu uburyo barimo kugura nabyo biragaragaza yuko bameze bagitwara batoroshye. ubona bipfira he kugira ngo bitandukane no tuba twababonye muri kwitegura cyane muri pre-season umusaruro wanyu ugatandukana no muri shampiyona uko mwitwara. gutwara igikombe ni burayi ntago ikipe nziza itwara igikombe uvuga ngo abakinnyi beza ibi ni ahantu biba ayari yanjye se nimaze seze ebyiri sifite squad ihenze imaze seze ebyiri ntago kuba ufite ikipe nziza bwo ari byo bikugarantisa igikombe abakinnyi beza sibyo na groupe nziza ibintu bibiri biba bitandukanye ko njye nibuka hari igihe twari tugiye gutwara igikombe muri Senegal n'imyaka 2 Kajuju ntabwo twari dufite squad route ya nuzi ya Kiyovu ya polisi cyangwa se ya Rayon ahubwo twazaga inyuma ya APR turusha amanota 2 muri covid twanganyije batuje ibitego bibiri rero urumva ko ntabwo abakinnyi beza aribo bakugarantisa igikombe biba bisaba ko n'abakinnyi nabo ubwabo bagomba kwiyumvisha ko bagomba hari ikintu nabonye ngewe kijya kitwica kenshi hari igihe uza mu ikipe tuvuga turi no gukina wenda nka Senegal cyangwa se nka Bugesera kumvumye kumukinira kuko ati nanjye mbonye uburyo ngera muri polisi cyangwa se muri APR cyangwa se muri Rayon ntaho umukinnyi wa danje ko mu by'ukuri impamvu ari kuvuga ni ubuzima buri kubimuvugisha nuko hariya prime itinda kuboneka n'agasarere biba bikomeye naho njya nkigenda ncalenjinga nk'umukinnyi nk'umupeta umwe nk'amazi se urumva uje muri polisi wadufasha nk'iki Imana iti njye mba numva nahita nzana ingufu za danje nkamwita nkasubuwe ntabwo uzamera nk'abandi nahita nyine njye nagira nk'amahirwe yo kuganira n'umwe nkamubwira ukuntu gukinira polisi icyo ari cyo buriya ahantu hose ntuzakine n'akazi mana buri umuntu ukina n'akazi njye arambabaza muri iyi si cyangwa muri iki gihugu kuko akazi njye njya nibuka ukuntu ubuzima buba bugoye mana ariko ukabona umuntu afite akazi ka miliyoni 3 ka miliyoni 2 miliyoni 800,000 urugero tarize nahita nashyiramo ko muri sense avuga ati mana ibintu ntago bifite garanti ko twakazi kacu isa n'isawa navunika saba ko ugaha agaciro urumva ni muri urwo rwego rw'ikibazo warumbajije umukinnyi wese ugiye kuza muri polisi yagakwiye kuza avuga ati ngewe nje gukina mbere na mbere yuko mvuga ngo nzabona amafaranga nje gukina kugira ngo mbanze ngirene nzamure izina ryanjye kugira ngo n'abantu babanze banamenye buriya abantu bamaze kukumenya sigara uvuga toke none ikipe nanjye icyo nyigomba ni iki ngiki ariko iyo uje uvuga ngo nje gufata amafaranga abana bafite benshi hano baretse umupira kubera ibyo ngibyo ikibazo cya iberi reka ngihindure muri ubu buryo ariko n'ubundi kirasa nacyo kugira ngo dusubize neza polisi abantu hano hanze yambaye etikete urayizi cyangwa kirishe yambaye kuriya hano habanze polisi FC renzaho hejuru ya polisi FC washyire akandiko kavuga ngo ni ikipe yo kujya gushakiramo amahaho no gusaziramo niyo etikete mwambaye ni ukuvuga ngo abantu babrandinze polisi nk'ikipe yo kujya guhahiramo nicyaje n'icyo amafaranga bavugaga ndetse no gusaziramo abantu bakaza gukina muri polisi nta zindi ambisiyo bagifite impamvu byagenze gutyo nuko baguraga muri mwebwe AS Kigali urumva wari ugiye gutwara igikombe cya shampiyona bakagura muri APR umukinnyi wenda APR tongereye amasezerano bakagura muri Rayon Sport wari utangiye gushayininga bagavuga bati nta hantu ho kujya kwishakira ifaranga ni iki gituma iyo mentality izahinduka ese mwebwe murabyemera gutyo nk'abakinnyi bakinira polisi ikintu ngacyo bigomba guhinduka kandi urabibona ko nabo barabihinduye nimba umukinnyi yabaga azi ko ari burangize kontara atamuha kontara uko byisanzwe ubu ngubu barabirukana umukinnyi ahita atungurwa genzi harimo abo nzi batunguwe no kwirukana ati polisi iranyirukanye tayibaza bwa buzima yavuyemo agiye kubusubiramo ubwo rero umukinnyi wese uza muri uwo murongo wo kuvuga ngo aje kwirira amafaranga ngo ari muri nkuko bavugaga ngo ngwiye etikete shongo ngo nta gahunda gifite muri polisi urabona birimo kugenda bihinduka pe uwo nta gahunda gifite ariko hari akantu wavuze ka disipurine nako gakomeye kwizigira yavuze gute umukinnyi atagira disipurine no mu ikipe nka polisi FC
sinzi impamvu sinzi ari umugani bavuga ngo n'umusazi atinya nyina kuko hari inzego ntabwo muzi ko arizo zibamo disipurine gusa ariko hari inzego za gisirikare n'iza gipolisi waburiye disipurine aho ngaho biragoye ko wibonera ahandi kuki disipurine yabaye nkeya mu ikipe ya polisi y'u Rwanda yengeka ko ari abakinnyi bafite matiriti hasi nimba nawe utekereza ko ugomba gukora ibintu ushatse ngo bitewe na purasi urimo aho cyane mbere na mbere mbona ko mayindi yawe ikipe wumva mbere na mbere kubaha n'abo bantu kuko nta gafanda azava mu biro afite inshingano nyinshi afite abaturage agomba kugira natwe turimo sibyo n'ababyeyi bacu barimo n'ababyeyi banyu barimo aze no kunshaka nanjye Zidane mu rugo ngo menye ngo mbayeho gute nawe ubwawe uri umuntu mukuru wawe wagakwiye kwihawo iyo gahunda ukavuga ati mbere na mbere ko ikipe namemba nanjye ngomba kugira reputation nziza hanze kugira ngo n'akazi kanjye kagende neza ntabwo rega tara yonyine bihagije nakubwanjye abakinnyi benshi nzi hano mu Rwanda tara zabo ziri kugenda zangirika kubera ibyo bintu abatubwira benshi cyane kandi n'ubu ngubu n'iyo gahunda n'abandi bazayikomeza nabo bazaba bari mu gutyo irangiza kuko hari abana nzi benshi bari bazi gukina pe ariko ku muntu akakubwira ukagira amahirwe yo kuganira n'umuntu ukomeye mu gihugu akakuganiriza ikintu kiguteza imbere kigufasha muri mayindi yawe kigukontorora ubuzima bwawe bwose wowe ukagifata nk'aho ari ikintu gisanzwe kandi mu by'ukuri uwo muntu uvuga ngo yifuza kuganira nawe yaramubuze wifuza kuganira nawe kwizera yaramubuze mama wanjye yifuza kuganira nawe yaramubuze urumva abantu benshi ariko ufite amahirwe y'uko muri guhuzwa n'ako gapira aguhaye ayo mahirwe y'iminota 10 cyangwa 5 akugira inama uzifashe nk'aho ari ibintu bisanzwe zifata nk'aho ari ibintu bisanzwe ariko ejo abenshi turabura bakambwira ati twakoze amakosa ariko urigarura ryari usanga byarenze Zidane ngira ngo ikiganiro nk'iki cyari gikenewe kubera ko harimo ubutumwa bunareba si n'abakinnyi y'umupira w'amaguru ni abantu bose muri rusange akazi nyine abantu bagomba kugaha agaciro none se Zidane kubwaho ko numva nkurikije ibyo watubwiye urahamye ko kuba polisi yakwirukana abakinnyi byari bikenewe byari bifite ishingiro kugira ngo bitazisubiramo utekereza ko ari iki cyakorwa ntekereza ngewe buri mukinnyi wese uje muri polisi undi ndamuganiriza kuko njye mumaze igihe nzi gukinira polisi icyo ari cyo ndabaganiriza nkababwira gukinira polisi icyo ari cyo uko bimeze iyo ufite rero gahunda yo kunyumva uranyumva udashatse kunyumva tamiye ubwo ufite uko uzabigenza ibyo ni gahunda zawe mwumvishije nkumva ufite gahunda ndakuyobora mu murongo wa nyawo polisi numvise utayifite ndamenyesha ba boss mu kanya n'ubundi ndaza kubigarukaho gatoya sinzi Rubuyango utuyoboye niba ariyo turi buza kwerekeza na Zidane sina polisi gusa Zidane n'umuntu n'umunyamupira twanamugana no kuzindi ngingo ahubwo wenda icyo namubaza kijyanye na polisi muri rusange bereye kapitene uko murimo kugura urimo urabibona ndetse ibera zo kundebera umutozo urimo kuvugwa mu kipe ya polisi ngo bataramutangaza Zidane so ntamuzira kapitene urimo amaze kubwira umutoza mushya kare akomeze mu Rwanda ko agora kubwira kapitene ari umuntu ukomeye kapitene baremereza baguha raporo mbere y'abandi mu Rwanda cyari muri aya makipe ya polisi na ape aya mu Rwanda ntabwo bikunda hanyuma tubwire abakinnyi murimo kugura ubona nyine ari abakinnyi bari competitive ku buryo muzahangana muri iyi sezo zatangira mu kwa 9 tanga byakunda nimba bari kugura abakinnyi beza tuzabibonera mu kibuga kuko njye sinjya mpfa kujije umuntu nabanje kumubona iyo mbonye umuntu mu kibuga nibwo mvuga ati uyu muntu harimo gahunda ariko nyine iyo nkubonye mu kibuga nkabona bidakunda ubwo nk'umumanager nyine waramuzanye nawe ahita yibureminga akavuga ati ikipe narayimukiye ariko uri umukinnyi mwiza ntabwo bitinda kugaragara ntibazakubeshye wa mutoza rero Ruvenga akubwiraga uri kuvugwa ngo turebe niba azaba we yitwa Jafari Rwigwi n'umutoza w'umunyamaroc imyaka 54 akaba yaratozaga amakipe atandukanye wabo muri Maroc harimo amakipe nka za Renaissance Zemamura n'amakipe yakomeye za Ittihad Tange
bivuga ko ari uzaza gutoza ubwo wenda niba batarabikumenyesha niwe uvugwa cyane ahubwo ntiwatubwira kugura abakinnyi umutoza atarahagera ntabwo ubona ko bishobora kuba byagira ingaruka ntabwo ubona ko umutoza wenda ariwe wakagize akaboko gakomeye cyane ku bakinnyi cyangwa se bakamugura ariko banaganira n'umutoza iyo umutoza akaza mbere abakinnyi bakaza nyuma ubu bitekerezaho iki oya nanjye buriya ndi nyiri ikipe ntabwo gucangurira abakinnyi toza abona kuzaniye baterekaho aza kubera iki cyane nanjye ndi nyiri ikipe ntabwo kubera iki ntamera nka pereze aragura ugatoza kubera iki Zidane nuko biba bimeze warega buriya mu kazi hazamo ubushuti ushobora kuzanamo umuntu w'inshuti yawe mu kazi sibyo ako perezida nta bushuti ari buzane ubwo ikipe ni muhuzwa n'akazi umutoza akaza akavuga ati ndabona nta rwego bari bijyanye ubwo nyine ubwo n'imitoreze ibibazo nabyo biba bihita bibagarukaho ariko nanjye ndi umuyobozi w'ikipe ntabwo uri gucangurira abakinnyi yaguha rekomandasiyo ukamenya abo ujya kuzana ntabwo uzi ko wa muyobozi wa yanga yabibwereye ati nta mwarimu uzana umunyeshuri umwarimu yigisha umunyeshuri asa azazi ubuyobozi bw'ikigo bujya gushaka abanyeshuri cyane umwarimu akaza kaza akigisha akabigisha akaze cyane hanyuma Zidane uko baba mwabonye directeur technique urabona hari icyo bizafasha wenda mu buryo bw'imiyoborere y'ikipe kugira ngo igere ku ntego zayo bizayifasha cyane kuko Mabombe ni n'umuntu uzi ibintu by'umupira w'i Nyarugenge bizayifasha cyane ko nanjye uriya mwanya nari mutegereje muri polisi ngo bawishyiremo umuntu kabisa ni umuntu waburaga mu ikipe kandi ni umuntu uzi ibintu by'umupira byo mu Rwanda n'umupira mbega muri rusange utegereza ko hari ikintu azafasha mu ikipe ya polisi ikintu azadufasha mbere na mbere ni ukuzaha polisi umurongo w'abakinnyi b'abanyarwanda bato bazi gukina ko abakinnyi sinzi nimba mureba ngewe ko mbona abakinnyi b'abanyarwanda kugenda bashira mu myaka 3 iri imbere izi kipe zaza zidafite abakinnyi b'abanyarwanda cyane kubera iki kandi hari za kuko mu Rwanda dukunda abanyamahanga n'ubu muba mushaka ko babagira 11 kandi muri rengagiza ko ikipe y'igihugu yacu ni abanyarwanda sibyo n'ubu ngubu bari kuvuga ngo abakinnyi ngo b'abana batoya ngo batange 18 ngo batatu mu ikipe nibyo pe ni ibintu byiza wabitangira garanti ko bazakina biragoye bazaza biyicare kuri bench ngenda gurugero ubu ikipe zawe yatsinzwe ishyiraho umwana w'imyaka 18 mu kibuga mu Rwanda hano n'imiriro muba mufite simbihamya pe Zidane arakoze hanyuma Zidane none se ku kijyanye n'abakinnyi basohotse muri polisi hari babyemeza bataba bari bakwiye kugenda ariko hari abatari bakwiye kugenda urugero nka Henry Musa urugero nka Byiringiro Rage nubwo wenda yavuzweho izo kesi za discipline ari mu bavuzwe ntibifuza ko agenda Rage ni umukinnyi ufite ta Zidane Zidane siranga njye niwe mukinnyi wa mbere nemera mu Rwanda Byiringiro Rage niwe wemera cyane ku kijyanye n'impano nuko yanyinaniriye gusa nawe impano ariko yakunanije iki kuri Grand Frere we yakunanije iki nawe ndabimubwira nambwiye amaguru yabarimo miliyoni 300 ariko umupira nta n'umunyamahanga muri mu Rwanda wakina umurusha gukina cyitwa impano wapi biragoye ubona se Rage ari fit nta mudefanseri wamufata mu Rwanda ari fit yitoje aruhuka yaruhutse neza Rage ntabwo wamufata pe ni ukuri njye ndi mu bantu nawe arabizi ko ndi umufana we ni Grand Frere ariko ndi n'umufana we arabizi none se nimujye mukora kampo mbere y'imikino wenda ngo iyo kampo ayibyaze umusaruro at least aho ngaho kampo amakipe yose akora bari y'umunsi umwe n'umunsi umwe wa mbere ya match none se ubw'icyumweru cyose ubuze umuntu ari ariko ku by'Imana byo we ni ibintu cyane wapi umuntu wese arabizi hano mu Rwanda kuri abo bose barekuye musanga kabisa ngenda namwemera bisanzwe banjye kujya umva kukwemera uri umukinnyi waranyemeje azi gukina pe bamwe barekuye ubona Rage na Musanga aribo bantu Rage wenda Rage sinaga ari ibyo kuvuga ngo ni umusaruro
ni ibindi byiwe Discipline bisanzwe. disipurine wenda yamwinaniriye ariko ibyo kuvuga ngo impano yo nabo barabizi ko ayifite ntabwo bashidikanya ariko umuntu n'umubyeyi w'umunanira arashoboye ariko ntashobotse. n'umubyeyi w'umunanira aravuga ati mwana wanjye rero ntakundi ari next jya kuba muri next va mu nzu nini mbabarira wakuze hanyuma musanga we musanga we ni perfect pe amukinnyi n'umuca nawe arabizi ko mwembe ni umukinnyi mwiza ubona bizabageraho iyihe ngaruka mu mikinire se zitaha? simbizi wenda bashobora kuzaza n'umurusha cyangwa se uwo banganya sinzi ariko njye ndamwemera nk'umukinnyi uzi gukina. hanyuma kurekura David Chimezi bakongera bagahita bamugarura ikintu wenda bakimurekura wahamyanyaga nabyo agaruwe se nabyo wabonye nta kibazo biteje n'ikintu wafashe gute? reka njyewe buriya bakwirukanye njye nta kintu biba bindebaho wapi banda kugaruye ni cyane ese ko akazi kawe mba nari bukajyemo Murakoze cyane. nta kintu biba bindebaho ese ngwiki ariko n'umukinnyi mwiza nawe nawe ni umukinnyi mwiza tujye mu yandi makipe muzaba muhanganye niba koko muzatwara mushaka guhindura imikinire n'imiyoborere oya akazi ko bazakabona tuba tugatangarika muzagahara iyo nape kuko akenshi nizo zibanira igikombe namwe murimo nuko natwe nk'itangazamakuru mwatunaniye mutajya mushima ngo mugifate cya shampiyona kuko nibwo turyohe ari igihe uwo munsi muzawubona tu hanyuma tubwire abo muhanganye abo ngo nari nkomojeho ubona barimo kwitwara gute kuri iri soko bagiye gusohokera igihugu barimo bitwara gute ndetse banavuga yuko ngo Kagege ari wowe manager we ese ubundi nibyo? Kagege we ni ingingo turi buganira twiko aranatubwira no kuntu yagoye ape byo kugora ikipe y'ingabo ngo babigizemo uruhare. ni ukuvuga ngo kipe ukuntu ziri kugura rega buriya buri muntu wese agura uko ababara urya uko ubashije urumva inyama zageze ku bihumbi 10 urumva nimba ushaka nyinshi uragura za senkani siko bimeze so ni ukuvuga ngo rero biterwa wowe ureba ntabwo uhindura ikipe yose ureba aho wari urwaye ugasana nk'umuntu uri gusana inzu tu n'izi kipe zose rega mu ntomu zikomeye za Mamelodi ni uko zikora iragenda muri Stellenbosch igakuramo umukinnyi ikajya muri Pirates igakuramo umwe babiri babandi bitwaye neza muri shampiyona mu gihugu leta ijyanze ikagura batatu ikagura nka miliyoni 6 kipe yari kamera danangiye nta kipe nzi ngiye igura abakinnyi 10 ku isi nibona hano iwacu igura abakinnyi 10 kirukana 15 ikagura 10 mbibona hano iwacu pe ni ukuri kipe zose tureberaho ku isi ariko ntabwo wansubije wigenda nyine nibyo ngiye kukubwira tonde sasa no muri abo bantu 10 bo gusa rebamo abakarite bazagufasha ahantu ugiye kuko ahantu ugiye ntihariyo Muhanga ntihariyo Sunrise hariyo Semarije hariyo Mamelodi rero ugura abakinnyi kabisa n'ukuntu njya ndeba Champions League yo muri Afurika narebye Mamelodi ikina na kipe yo muri Mali Stade Maria uriya umukapiteni wa Pele yaguze umukinnyi Mamadou Traoré kuko yari ikuyemo Mamelodi habuze gato yikuyemo pe cyane zigukina kandi abigiramo uruhare cyane harimo pe namubonye rwose ntabyo kuvuga ngo ni ukurebera ngo kuri aya wiboneye rwose umuntu azi gukina kereka wenda ageze nabi bikaba bya bindi by'inangaha ubundi gukina byo arabizi uriya wareba niba murebye witwa Issa Jigiba nawe azi gukina ese umuntu yaba meilleur joueur wa shampiyona ya Mali akaba abeshya ntabwo yaba abeshya ibyo ari byo byose no muri Rayon Sport ariko ngo imyitozo imwe yakoze uyu muntu buri umuntu uzi ikintu ntabwo umuntu uzi ikintu wamuyoberwa kuba jya nibuka turi abana turi muri under 17 Bonfils yaje ari ubwa mbere koze kuri baro rimwe twese tuhita tuvuga uyu muntu azi gukina Bonfils kabanda twese n'abakoca uyu muntu azi gukina yakoze muri baro yande
ndabonye umuntu azi gukinisha ubwo umuntu uzi akazi ntabwo wamuye bose ngo isa jigwi bejo yafunze papa waravuga ati wegera kwicara uri umuntu uzi gukina ntabwo wamuye ugiye kujya ubona nabo rero abo bakinnyi uri kuvuga ubona abo bakinnyi nyine aribo b'inyenyeri makipe ya Rayon Sport na APR baguze hari abavuze bati kuba mwaratakaje Christian akajya muri APR ubibona gute ntimwabuze umukinnyi w'inyuma ibumoso ukomeye mbere na mbere twabuze umukinnyi w'umunyarwanda ko mu Rwanda hano abanyarwanda man njye nabibabwiye mu gihe ndi kubabeshya genda bashira twabuze umukinnyi w'umunyarwanda Tara sibyo twabuze umukinnyi w'umunyarwanda tubura Tara so nuvuga ngo rero uko bimeze ubwo kandi akaruta kandi karakamira waba barabonye ko bamuhaye ibyo yifuza aragenda kandi ntabwo wazirikira umuntu ahantu hamwe ikibazo cya nyuma kugira ngo dufate akaruhuko gato cyane ntabwo uransubiza kuri Kagege ku umukinnyi wawe wanjye umuvandimwe wawe Kagege Byiringiro Gilbert dukunda kwita Kagege ni umwe mu bakinnyi beza bakina kuri kabiri uramwemera mu Rwanda cyane ndamwemera ni sawa cyane ndamwemera niwe kabiri nemera ubu mu Rwanda dufite njyewe ku giti cyanjye nka Ruvuyanga niwe nemera uriya mwana rero buriya tujya dushima Imana ko twakuranye n'umukecuru wacu hari ukuntu umukecuru umwana bakuza mugakurira mu niba navuga nko mu maboko meza ni umwana ugira disipurine kandi ukunda akazi ke kandi ntiyakora amanyanga abona mukuru adakora amanyanga turabana mu nzu sibyo kandi ari ahantu heza mbese ikipe nziza cyane none se ari ikipe siyo ya mbere se mu bijyanye no kuba nziza no kubaho neza n'agafaranga byose irabyujuje n'ishinga ikindi ni iki kandi uri ahantu ukaba wishimye akazi kagenda neza baguha ibyo wifuza uri n'umuhanga ibintu bikora neza babyishimiye iki kuba gikurikiye ni uko ugira gute ubigumaho sasa ukabihuzaho ubona Kagege ari umukinnyi wava muri APR nko mu gihe kingana gute nka mukuru wamwifuriza kuva muri APR